Ordinateur, computer cyangwa se mudasobwa zigitangira gukorwa, wasangaga zifite inyuguti zose umuntu akenera mu kwandika mu ndimi hafi ya zose, harimo n'izifite utumenyetso tuzwi nka accent umuntu yagereranya n'amasaku mu Kinyarwanda. Accent zikaba zikunze gukoreshwa mu Gifaransa. Hagati aho ariko mudasobwa zirimo gukorwa ubu, izigendanwa n'izitagendanwa, usanga inyinshi zitagira utwo tumenyetso twa accent, bikagora abakenera kwandika mu Gifaransa no mu zindi ndimi zikenera utwo tumenyetso. Nyamara hari uburyo bworoshye wakwifashisha ukabona inyuguti zose ziriho utwo tumenyetso ku buryo bwihuse, utarinze kujya kuzikoporora aho zanditse nk'uko bamwe dukunze kubigenza, ukajya kuzishakira aho zanditse mu magambo runaka, ukavanamo ya nyuguti ukaza ukayishyira mu ijambo ushaka kwandika, ugasanga biragutwara umwanya munini. Nta kindi bisaba rero usibye gukanda ku kifashisho cyangwa se key cyangwa touche cyangwa se bouton yanditseho Alt. Alt ni ukuvuga A na R ndende na T, Alt, ugakurikizaho uruhererekane rw'imibare runaka bitewe n'akamenyetso cyangwa se accent wifuza gushyira ku nyuguti runaka. Iyo ushaka kwandika accent aigu ku nyuguti ya E, wandika Alt ugakurikizaho 0233, ni ukuvuga ukanda kuri ya bouton, ya key, ya touche ya Alt, utarayirekura ugahita ukanda 0233, bikaguha accent aigu ku nyuguti ya E. Hanyuma wakanda Alt 0232 bikaguha accent grave ku nyuguti ya E. Wakanda Alt 0224 bikaguha accent grave ku nyuguti ya A. Wakanda Alt 0249 ukabona accent grave ku nyuguti ya U. Wakanda Alt 0226 ukabona accent circonflexe ku nyuguti ya A. Accent circonflexe ni ka kantu kameze nk'akagofero kaba kari hejuru y'inyuguti. Hanyuma wakanda Alt 0234 ukabona accent circonflexe kuri E. Wakanda Alt 0238 ukabona accent circonflexe kuri I. Hanyuma Alt 0244 ukabona accent circonflexe kuri O. Wakanda Alt 0251 ukabona accent circonflexe kuri U. Hanyuma Alt 0234 ikaguha accent tréma kuri E. Accent tréma ni twa tudomo tubiri tuba turi hejuru y'inyuguti. Alt 0239 ikaguha accent tréma kuri I, naho Alt 0252 ikaguha accent tréma kuri U. Iya nyuma ni Alt 0231 iguha accent bita cédille ku nyuguti ya C cyangwa C, ni ka kamenyetso kameze nk'akarizo kaba kari ku nyuguti ya C cyangwa se ku nyuguti ya C. Iyi ikaba ahanini ikunze gukoreshwa mu Gifaransa.